Dore these abayoborwa servant umugaragu ni kinyuranyo cya slave. Slave ni umucakara, leader ni umugaragu wa rubanda agaragiye, enslaver umucakaza wa rubanda. Abantu benshi benshi babaye enslavers bacakaza bagenzi ba mwaba ruda naba rudakazi mwe nuturuda duto mwese tutarafatiranga muntu mwubahe mwubahana kwiyubaha twiyubahe twese abayoborwa bazadukunde batwishimire maze imana izakomeze ikore umuti inadukize amabi n'ibyenda gusa n'ikibi cya sekibi. Bityo rero imana izatwishimira ko turi abagaragu bayo beza bingira mu maro. Ingoyi y'ubucakara izaba amateka burundu kubera gutsinda igitego gishingiye ku bushishozi, ku bunyangamugayo n'ubunararibonye bw'akataraboneka bwa muntu, ariko imana ibidufashijemo kwese hamwe. Inyoni nkuru itoze intoya kuguruka, mwabaruda n'abaruda kazima mutoze uturuda duto tutarafatiranga mu ibyiza gusa bazigana ibyo ubuzima bwabo bose n'abana babo abuzukuru abuzukuruza ubuvivi n'ubuvivure. Iki nicyo twise demokarasi yihuse. Muri iyi demokarasi yacu yihuse y'abaruda n'abarudakazi n'uturuda duto tutarafatiranga mu imana izabikunda izabyishimira, kuko n'ibimenyetso byatangiye kuboneka kuri bose babireba banabyo ku mugaragaro. Murakoze cyane kubyakira neza. Uyu ni perezida wa Ruda Barafinda Sekibo Fred Mbarizwa, ku nomero ya telefone agasaraba 250787426262 Kigali Rwanda East African Community Africa and the entire world. Thank you very much, my world people. Roadmap to heaven shall be the best journey so far. This is Barafinderization, the process that is going to unite all the fellow Africans. The best thing here in Rwanda. Rwanda means the large country, the country of a thousand heroes. New kind of the quickest democracy. This quickest democracy brought to you by Barafinda Sekibo Fred, the best qualitative politician in the world. This is about the leaders and the leaders. The poor, the poorer, the poorest, the rich, the richer, the richest. Leader. Here I mean good leader or bad leader, better leader or the best leader. There are these abayoborwa, the servant umugaragu ni kinyuranyo cha servanti umuchakara. Iyo tuvuze umucakara aba ari umucakara w'ibihe byose. Umugira umucakara ntamushyiriraho ikirangaminsi azabamo umucakara ngo birangire, ahubwo ni burundu. Abaruda n'abarudakazi n'uturuda duto tutarafatiranga muntu, mwese muharanire kuba servants but not the rulers, ruling others to become slaves. Why? Leader ni umugaragu wa rubanda agaragiye, enslaver ni umucakaza wa rubanda. Aba bantu babiri baratandukana. Mwabaruda n'abarudakazi mwese n'uturuda duto mwese tutarafatiranga muntu, mwubahe mwubahana mwiyubaha twiyubaha twiyubaka kubakana twese hamwe n'abatarabaruda, tufatane urunana mu iterambere rijya mbere muri demokarasi yihuse. Iyi niyo demokarasi kuva isi yabaho, demokarasi yihuse nziza cyane y'akataraboneka yakiremwamuntu igiye kuyobora abantu mu buryo bwa mbere ku isi, bigiye kuba uburyo abandi bazicuza. This is Barafinderization, the process that is going to unite all the fellow Africans. The best
saying here in Rwanda. Rwanda means the large country, the country of a thousand hills. New kind of the quickest democracy. This quickest democracy brought to you by the Rafinda Sekikubo Fred, the best qualitative politician in the world. This is about the leaders and the leaders. The poor, the poorer, the poorest, the rich, the richer, the richest. Leader, here I mean good leader or bad leader, better leader or the best leader. The ladies, abayoborwa, the servant, umugaragu, nikinyuranyo cha servanti, umuchakara. Iyo tuvuze umucakara aba ari umucakara w'ibihe byose. Umugira umucakara ntamusubiraho ikirangaminsi azabamo umucakara ngo birangi, ahubwo ni burundu. Abaruda n'abarudakazi nituruda duto tutarafata irangamuntu, mwese muharanire kuba servants but not the rulers, ruling others to become slaves. Why? Leader ni umugaragu wa rubanda agaragiye. Enslaver ni umucakaza wa rubanda. Aba bantu babiri baratandukanye. Mwabaruda n'abarudakazi mwese nituruda duto mwese tutarafata irangamuntu, mwubahe, mwubahana, mwiyubaha, twiyubaha, twiyubaka, kubakana twese hamwe n'abatari abaruda, tufatane urunana mu iterambere rijya mbere muri demokarasi yihuse. Iyi niyo demokarasi kuva isi yabaho, demokarasi yihuse nziza cyane y'akataraboneka yakiremwamuntu igiye kuyobora abantu mu buryo bwa mbere ku isi, bigiye kuba uburyo abandi bazicuza. Deredis abayoborwa, servant umugaragu, ni kinyuranyo cya slave. Slave ni umucakara, leader ni umugaragu wa rubanda agaragiye, enslaver umucakaza wa rubanda. Abantu benshi babaye enslavers bacakaza bagenzi ba mwaba ruda n'abarudakazi mwe nuturuda duto mwese tutarafata irangamuntu, mwubahe, mwubahana, kwiyubaha, twiyubahe twese. Abayoborwa bazadukunde, batwishimire, maze Imana izakomeze ikore umuti inadukize amabi n'ibyenda gusa n'ikibi cya Sekibi. Bityo rero Imana izatwishimira ko turi abagaragu bayo beza bingira mu maro. Ingoyi y'ubucakara izaba amateka burundu kubera gutsinda igitego gishingiye ku bushishozi, ku bunyangamugayo n'ubunararibonye bw'akataraboneka bwa muntu. Ariko Imana ibidufashijemo kwese hamwe. Inyoni nkuru itoze intoya kuguruka. Mwabaruda n'abarudakazi mutoze uturuda duto tutarafata irangamuntu, ibyiza gusa bazigana ibyo ubuzima bwabo bose n'abana babo, abuzukuru, abuzukuruza, ubuvivi n'ubuvivure. Iki nicyo twise demokarasi yihuse. Muri iyi demokarasi yacu yihuse y'abaruda n'abarudakazi n'uturuda duto tutarafata irangamuntu, Imana izabikunda, izabyishimira, kuko n'ibimenyetso byatangiye kuboneka kuri bose babireba banabyumva ku mugaragaro. Murakoze cyane kubyakira neza. Uyu ni perezida wa Ruda Barafinda Sekikubo Fred, mbarizwa ku nomero ya telefone agasaraba 250 78 34 26 5 2 Kigali Rwanda, East African Community, Africa and the entire world. Thank you very much, my world people. Lord map to heaven shall be the best journey so far. Rwanda gihugu nkunda, twasigiye n'abasogokuruza bacu. Rwanda ya gihanga.
inkunga nkomijana twebwe abana b'u Rwanda tuzakubaka amaboko yacu azakorera u Rwanda abakuru abatoya twese tufatanyije mu kubaka urwa tubyaye Banyarwanda kazi mwese muzaririmbe demokarasi ibihe byose